Oi. Serwa chiri rasanzwe. Mudayemoni. Yasambaga avuga ngo mwabagabo mu mwandetse mwabagabo mu mwandetse. Ubwo rero hagataho ngaho muri aba bagabo bamuretse urumva ko ari ayo madayimoni yarahari. Urwego rushinzwe ubugenzacyaha RIB uri gukora iperereza. Abaturage no ku ruhande ntibari kumvikana ku cyishu Uwizeyimana Godace uri mu kigero cy'imyaka 31. Umurambo we uri hanze ku irembo aho yaracumbitse. Bamwe bati ni amadayimoni yamwishe, abandi bati ni malaria. Serwakira izi byivangamo ariko banze kwemera kariyo ngo ni amadayimoni aje kwemeza kariyo yamuhitanye. Ngo kuko byifashe mu mududu wa Kageyo uri mu kagari ka Ntenyo mu murenge wa Byimana mu karere ka Ruhango mu masaha sita z'uyu wa mbere. Serwakira irasanzwe. Amadayimoni. Yasambaga avuga ngo mwabagabo mu mwandetse mwabagabo mu mwandetse. Ubwo rero hagataho ngaho muri aba bagabo bamuretse urumva ko ari ayo madayimoni yarahari. Babwiraga abana ngo nibaterure ibintu bajyane hanze. Ubwo se bahungu uwo mugabo, uwo mugabo ni mugabo ni mugabo ki batara. Uwo mugabo wari ufite icumu ubwo niwe wamureba, niwe warebaga uwo mugabo ariko abana ntibamubonye. Inzu Uwizeyimana Godance yari amaze iminsi mike acumbitsemo ngo byageze nijoro abwira abana be bane ngo bayisokemo bahunge. Hari abagabo bafite amacumu bari kumwirukankana bageze hanze ngo ahita apfa. N'uburakari bwinshi bamwe barasaba ko iyi nzu ubuyobozi buyisenya kuko ngo imaze gupfiramo abantu benshi. Nyiri nzu yayivuyemo avuga ko ngo uwo mugabo wamutera ayivamo ajya gucumbika. N'abana remera arabajyana, uri kumva? N'abana remera arabajyana arangije akajya yicumbikiramo abandi. Ahubwo mudusabiye imbabazi iyi nzu kubera yuko ishaka kumara abantu bayisenya benshi. Hariya ni amarimbi wabona inzu bashyiraho itangazo ikamaraho imyaka ibiri hakaza umuntu yigura iri kumara. Kuki batayiguze? Icyifuzo dufite nimba mubona itagomba gusenywa nimushyireho icyapa kivuga yuko nta muntu bazongera gushuka ngo ajyemo. Oya, nuko mushuka se? Mwana se ubundi yajyamo ntitwari twanamubujije akanga. Devota nyiri iyi nzu yabwiye TV na Radio One uko yashakanye na Byanafasha. Iyi nzu imaze gupfiramo abana bane n'umugore we. Nyuma ngo haje gupfiramo umwuzukuru wabo akurikirwa na nyina. Nyuma hiyongeraho uwo mugabo nyirizina Byanafasha. Bose bababaye barindwi. Ariko iby'imbaraga z'amadayimoni abaturage bavuga ko zirimo ntabyemera, ahubwo avuga ko abo babaga barozwe. Umugore yari afite yapfuye bamuroze n'abana bapfa ngo babaroze bapfiraho. Ibyo njye nari ntarahagera. Aho nagereye umwana wanjye nanjye baramuroga arapfa, apfiraho mu rugo kubera intambara zaho mu muryango z'amasambu. Uwo mugabo we yapfiriye he? Uwo mugabo yapfiriye aho nawe bamurogeye mu nzoga aho kubareyo. Nibyo? Ku ruhande rw'inzego z'ibanze umuyobozi ushinzwe imari n'ubutegetsi mu murenge wa Byimana Marie Claire Musabyimana yabwiye TV na Radio One uko izo mbaraga z'amadayimoni abaturage bavuga ubuyobozi butazemera, dore ko ngo nyakwigendera yari amaze iminsi arwaye. Gusa nanone ubuyobozi bwanzuye ko bumujyana kumusuzuma ngo hamenyekane icyamwishe nyirizina. Daniel Dushimu Muremyi, TV One mu karere ka Ruhango.